Motari, waramutse neza? Aramutse. Ngusanze mu kazi, wibere mu kazi kawe, urimo urayahiga nk'abandi bose. Ndabona uri umuntu w'umujene cyane, kandi urasobanutse kabisa. Urakoze. Ndabanza nkwibarize ku ikintu kijyanye n'urubyiruko, kubera ko ndabona ukiri urubyiruko. Nk'umuntu akugize umuyobozi w'urubyiruko mu karere k'iwanyu, ni izihe ngamba wahita ufata zihuse zafasha urubyiruko guhita rwiteza imbere mu buryo bworoshye? Murakoze. Nitwa Anastase Tuyizere. Mba mu karere ka Gasabo, hano i Kigali. Urumva, nk'urubyiruko rw'iwacu, icyo narushishikariza, wenda mbaye nk'umuyobozi cyangwa se wenda ngize uburenganzira wenda butuma mvuga bakanyumva, nabashishikariza kwihangira imirimo no kwirinda gukoresha ibiyobyabwenge ibyo ari byo byose, kuko byangiza ahazaza. Nibyo, ni byiza. Kandi hanyuma ikindi, turakubona mu kazi, urakora akazi ko gutwara abagenzi mu bice bitandukanye. Ni izihe nama wagira nk'abamotari mukorana, bagenzi bawe, urebye nk'uyu mujyi wacu uri gutera imbere? Mbere na mbere ni ukugendana n'ibigezweho, kandi no kugira amatwi yumva cyane impinduka, bakanazubahiriza. Ibijyanye n'akazi byo, wenda ni akazi kabura imbogamizi, ndumva nawe kakitwa akazi nta mbogamizi. Ariko ubundi cyane cyane icyo nababwira ni ukugira amatwi nyine yumva cyane impinduka, kandi bakanazubahiriza. Urakoze cyane kabisa. Murakoze. Ndumva nuwakugira umuyobozi w'abamotari hari icyo wakora kandi kigatanga umusaruro. Wenda urumva, uruhare rwanjye ndumva ntabwo nabura icyo nkora. Ntabwo wabura icyo ukora, yes, nk'umuntu kandi ukiri muto. Nk'umujene. Urakoze cyane ku bitekerezo byiza uduhaye. Murakoze cyane nawe. Twifurije akazi keza n'umunsi mwiza. Murakoze.